ariko burya nibikabakange kuko sekibi nuko ikora sekibi hari giye kurwanya ku mugaragaro ariko hari n'igihe kwihishamo ngo hari abandi bazaza bari muri mwewe ukabona mu musengera hamwe ukabona mujyana gusenga nyamara muri bo batifitemo ibikorwa bijyanye no gusenga bifitiye izindi nyungu kuri bo ngo hari n'abantu bazi gutanga ubuhamya bupfuye nk'ubwo kubera ko bazi babiziranyeho kwisiri ibi nibyo Paulo yavugaga ariko ubu turabona ko muri iminsi byeze noneho Paulo asa n'utanga umuti kriteria ya twagenderaho kugira ngo tubone abigisha bukuri aravuga ati mwibuke ko nanga ubwanyu murabizi ibi biganza byanjye mureba nibyo nkesha ibyo nabaga nkeneye byose kimwe na iyo nivangire ntagatifu Imana yacu ishimwe muri iyi minsi kuva kuri Pasika twakunze gusoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa tubona uburyo intumwa zagiye zitangira ubutumwa ku buryo bugoranye tubona uburyo Paulo yahindutse tubona ibitangaza ba Petero nk'intumwa bakoraga noneho aho tugeze turabona ikintu gisa n'ubuhanuzi ubuhanuzi Paulo abwira abanyefezi aho yaramaze imyaka itatu none agiye kugenda ababwira muri make ubuzima bw'amakoraniro ubuzima bw'amakoraniro ubuzima bw'abakristo ibintu bagomba kwitondera nk'umuntu wari warashinze ikoraniro abwirijwe na Roho Mutagatifu umuntu wari waragiye akora ubutumwa ashinga amakoraniro hirya no hino ariko babwiye ikintu cy'ingenzi yagiye abona kiranga amakoraniro aho yagendaga anyura hose ubuhanuzi ubona ko na n'ubu bikitureba hano aribanda cyane ku buzima bwa gishumba ariko mu mabaro yagiye yandika nk'iyo tugeze kwa Timote ho atanga ubuhanuzi muri rusange bw'abakristo muri rusange uyu munsi rero reka tutinde kuri ibi yavugiye Efeze arabwira ati ubwo ndatangira ku murongo wa 29 hano ni igitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 20 uhere ku murongo wa 28 kugera ku wa 38 nshaka guhera kuri murongo wa 29 ati nzi neza ko nimara kugenda muzinjirwamo n'ibirura by'ibihubuzi bitazababarira n'ubushyo ndetse no muri mwe hazaduka abantu bavuga amagambo y'ibinyoma azatuma bigarurira abigishwa Kristo Yesu akuzwe hano tumvamo ikintu kimwe avuga mu buryo bubiri hazaduka ibirura hazaduka ubujura hazaduka ubwikunde abo baziyita bigisha ariko ari ibirura ku buryo bubiri hari abazaturuka hanze hanze y'ikoraniro hanze ya kiliziya hanze y'abasenga ariko hari n'abazaturukamo ndani bose baze ari ibirura bose baze bashaka kuyobya intama ndetse yongeramo ikizaba kibaranga ni inyungu n'amaronko ni faranga bazaba bishakira Kristo Yesu akuzwe ibi yabivugiye Efeze ari kubona muri iyi minsi ariko biri gusohora cyane kuko ubona hari abantu tubona muri iyi minsi banga kiliziya bayanga urunuka banga abakristo nubwo batabikubwira ariko babona ugiye gusenga bakakwijundika ndetse bakagusuzugura mu mitima yabo matama yabo bakagusuzugura ndetse bagira n'ubutware bakabikubwira gusugiye hehe warasaze
Kristo Yesu akozwe nta murahura nabo abantu nkabo wataye umuco noneho icyari cyiza bagatangira kukikwangisha abo nibirura nababanga ariko bari hanze batakwishimira kuko uri umukristo ariko burya nibikabakange kuko sekibi nuko ikora sekibi hari giye kurwanya ku mugaragaro ariko hari n'igihe kwihishamo ngo hari abandi bazaza bari muri mwewe ukabona musengera hamwe ukabona mujyana gusenga nyamara muri bo batifitemo ibikorwa bijyanye no gusenga bifitiye izindi nyungu kuri bo ngo hari n'aba jene bajyaga gusenga ariko ngo bishaka kureba ngo bakurikiye bakope cyangwa se bakopine babaho basengera uwo niba nawe uzamwita ikirura niba uzamwita igiki ntimumbaze ariko nabo ni ibirura kuko agenda ashaka kukugusha cyangwa se afitemo izindi nyungu mibaresha abiga imibare nababwira iki Kristo Yesu akuzwe hariya ngo imibare ni isomo rikomeye cyane imibaresha ukabona umuntu murasengera ndetse mukara isengesho ryo kwiyiriza mukarikora na bukebwaho mukongera nejo bugacya n'inama mukayijyamo reka sinakubwira ngeze inama za rejo ngeze inama zo mu rusengero ngeze inama za ngaho da ukagira uti umusore hariya byahebye ukajya mpaka icyo yashatse akigezeho abo nabo muzahura nabo aho musengera rero kuri Paulo icyo ashaka kutwibutsa nuko tugomba guhora turi vigila tugomba guhora twiteguye kuko tutazi aho uturwanya nundi yabwiye na abanyafilipi yabwiye ngo abanzi murwana si sabantu nibikomangoma by'isi nabo banyamayeri noneho rero asa nubabwira ko ikingenzi bazashira imbere nukwishakira inyungu zabo buriya abantu benshi muzahura nabo haba mu nsengero haba muri aho hanze y'urusengero ariko mujye mwitondera abantu bifitemo egoisme bifitemo uko kwikunda bifitemo inyungu uhora buri gihe bishakira inyungu wajye kumva umuntu ntagize ubwoba bwo gushinga itorero rye mwibuke ko muri ivangiri twasome uyu munsi urebye uhereye ku ivangiri ya Yohana umutwa 17 wose buri gihe Yesu aravuga ngo bose babe umwe nkuko dawe natwe turi umwe none ejo bundi bugacya ukavuga ngo nshinze itorero ryanjye harya ko Yesu yifuje ko abakristo wa muryango umwe kuki wowe wifuza gushinga uwawe icyo ni kimwe muri karakteristiki zawe we icyo ashize imbere nuko nashinga iryo torero siyishingiye akazi sabonye umurimo ntabonye umurimo erega n'akazi karabuze benshi babonye mu buryo bwo gushinga amadini n'amatorero babibonamo akazi bikuzuzwa na bya bindi by'isi basigaye bavuga ngo erega akazi karabuze ngahari hose wahabyaza akazi no mu nzu y'Imana bakahabyaza akazi akabayishingiye itorero da basanga namwe hari abari gutekereza kuzarishinga kubera ko imibare nyine ni isomo rikomeye ukaba uri gushakisha imibare hari uwo twigeze guhura ari kuvuga ngo ariko urabizi yari kubwira mugenzi we bari kugenda bafite bibiliya umwe yari afite bibiliya undi yari ubona nk'umugenzi ngo ariko urabizi ngo unge icyo nabonye ubu ngubu ngo ubucuruzi budashobora guhomba no gushinga idini Kristo Yesu akozwe kubera ko aragenda yabafite n'amahirwe azi kuvuga akagenda akabwira hariya akashaka abasore nka bane batanu n'inkumi nka zingahe bazi kuririmba neza akagura ibyuma yarageza kugura ibyuma agashira hariya ubundi konseri ntiwareba ubundi abantu bakaza baje muri bya byuma n'iki ariko akababwiriza ko niba batamuhaye n'amaturo batazongera gukira bibaho ubukire niwe ubufite mu biganza hari abantu ro hanze abazi kuvuga shaho
aravuga akakwestara na ya mibara akayicangamo shawarangiza kumva koko ubuzima bwawe busigaye mu biganza bye hari no wafashe imodoka ye atabwiye n'umugabo afata imodoka arayitura arayibashira ati mugende kuko bari bari bababwiye ngo nibatanga imodoka ngo bazabona imodoka ebyiri nibatanga imodoka imwe bazabona imodoka ebyiri iyo ni tene warikara ubundi tene warikara murayizi homba ni homboka shira hari ya nikarya hari akararya cyangwa se akomura kaze nuko nuko dasi gutyo si modoka y'urugo yagiye bagategereza ko imodoka zakwikuba kabiri bagaheba Kristo yeza kuzwe hanza hakaba hari abantu bazi kuvuga ngo ngewe rwose imodoka narayitanze none umfite cyano hari abantu bazi gutanga ubuhamya bupfuye nk'ubwo kobera ko bazi babiziranye kwi kwisiri ibi nibyo Paulo yavugaga ariko ubu turabona ko muri iminsi byeze noneho Paulo asa n'utanga umuti kriteria ya twagendera kugira ngo tubone abigisha bukuri aravuga ati mwibuke ko nanga ubwanyu murabizi ibi biganza byanjye mureba nibyo nkesha ibyo nabaga nkeneye byose kimwe nabagenzi banjye naberetse buri munsi kari ngombwa kuvunika dutyo kugira ngo tugoboke abatishoboye niko ko ubundi church ibereho kwita ku bakene kwita ku barengana kwita ku batishoboye byabaye uburyo bw'indonke gute ariko mwagiye mureba kure bajene mwagiye mureba kure mu bantu birwa baje ragata mu madini abajene nabambere urubyiruko no rwambere muzi byo murimo kriteria ya mbere manza uvuga uti ese iyi dini bereyeho gufasha abatishoboye cyangwa ibereho kwishakira amaturo n'izindi nonke ndakazi byose dore ko byahuze ariko murabizi ariko muzi Marcel Champagne muramuze Marcel Champagne muramuze ubundi no numwe washinze uyu muryango w'abafrere Mariste mukesha iki kigo murimo yaturutse yo hirya avuga ati ngiye gufasha abanyafurika kuko yarabonaga ko bake bakenye yabonaga ko hari icyo bakeneye ntabwo yavuze ngo muzane nge ngo niyubakira amazu ngire gute aho uravuze ngiye gufasha aba abanyafurika icyo gihe babafataga nk'ingarije mutagira ngo nubu ngo musigaye mukeye murakeye byo ariko icyo gihe babafataga nk'iki iyo education yose iyo civilization yose twikesha kuba hari abantu bitanze ariko muri iminsi no twahino ngo nta kigenda ngo rya dini ngo nta kigenda abantu bitanga kugira ngo mugire uburere n'umushahara wa bose bakawureka kugira ngo hagire ababaho ubu ni wasigaye barabaye ruvu ruvumwa abo ni wasigaye ntabwo tukibitayeho nyamara Paulo yarabivuze dore icyo muzabamenyeraho twihataga n'amaboko yacu kugira ngo dufashe abakene kugira ngo twitunge none muri iyi minsi rekada abantu kwirwa birwanaho n'iki byose yagira amahirwe akakoresha amahirwe akakoresha imibare akagira gute akaba abonye ama etage agize gute akagira ashinga inzu yakavuga uru n'urusengero rwanje nishingiye muyahe amafaranga se amafaranga abakristo bamuhaye ariko bigahinduka business ye Kristo yeza kuzwe bigahinduka business ye umutungo urusengero rumwanditseho no muri no muri yarabyi byose bakandika urusengero rumwanditse kundi inzu yari y'Imana yabaye yabo kugiti cyawe ryare do kavuga kuti iyi church yose iraha ni yanjye mubimenye kundi rusengero rwari rw'Imana rwabaye rwawe gute ndetse ukazajya ukarusigira abana n'abuzukuru n'iki kuko ni church yawe ni church yawe ntabwo ikiri y'Imana bavandimwe no kugira ngo muri bidukore ubutumwa mujye mureba kure mujye mureba kure twifashishije ubuhanuzi bwa Paulo rero budufashe kureba ni kuki dusenga urusengero rubereho kwita ku bakene kwita ku bababaye nisengesho ntago rero gukikiza twe ubwacu no gukiza abo dushaka bose babe umwe
kuki turi gushaka kwigwa twishyira za business z'insengero kandi Yesu yaratubwiye ngo tubumwe niyo havuka ikibazo mu church mu itorero twagikemuriramo mu itorero aho kugira uvuga ngo ngiye ngiye ukwanje nawe ngiye ukwa nuri yagiye ukwe buri wese agashinga ibye haryo bwo ko kubana bizaba bitunaniye bizaba ikiswe ko turabana bimana cyakubana bizaba byatunaniye maze tukirwa na za bibiliya zacu rero ngo ngiye nashinze ryanje washinze ryawe nyine murarye muri menge naho tugeze Kristo Yesu akozwe Imana ibaho umugisha kandi bakomeze ariko mujye mwita ku buhanuzi nk'ubu butari bwa wundi bw'ibinyoma bwa wundi Imana ubwayo abahanuzi ubwabo bivugiye butarimo byabindi abantu bishakira indonke zabo no gutekinika n'imibare yose twagiye tuvuga nyagasani Yesu abane nawe.